Ni ikihe gihe gihagije ngo abahuza igitsina banyurwe? Ese koko byaba bisaba igihe kirekire cyane kugira ngo abatera urubariro bishime? Mu kinyamakuru Science Daily cyasohotse ku wa kabiri Mata 2008 cyerekanye ko usanga abantu benshi hirya no hino ku isi bumva ko ngo igikorwa cy'imibonano cyagenze neza ari ikimara igihe kirekire. Nyamara abaganga bo baba barakoze ubushakashatsi kuri iyi ngingo maze baza kwerekana ko igikorwa cyo gutera urubariro gishimishije cyaba kimara hagati y'iminota 3 na 13. Ubu bushakashatsi bwagaragaje ibi bwakorewe ku Banyamerika hamwe n'Abanyakanada. Aba bashakashatsi rero barimo Eric Coty hamwe na Jean Guardiani bakoreye ubushakashatsi ku bantu 50 b'inzobere mu gufasha abashakanye n'abagira ibibazo mu bijyanye no guhuza ibitsina. Aba bantu rero bakoreyeho ubushakashatsi kugira ngo hamenyekane igihe cyashimisha mu gukora imibonano. Ni abantu bagiye babonana kenshi cyane n'abantu bafite ibibazo by'urubariro ndetse bakanagerageza kubagira inama. Niwe rero bakoreyeho ubushakashatsi maze basubiza ko igihe cyiza ari hagati y'iminota 3 na 13. Iyi minota aba bantu batanga ariko ntabwo ibaremo igihe umugabo aba agomba kumara ategura umugore we. Oya, ahubwo bo bavugaga gutangirana n'igihe igitsina gabo kimaze kwinjira kugeza igihe umugabo asohorera. Nuko bati, ibyiza bishimisha nuko ibyo byamara hagati y'iminota 3 na 13. Ibi byemejwe n'abantu 35 kuri babandi 50 babajijwe cyangwa se 68%. Mu gusubiza rero bavuze ko ngo burya kuva ku minota 3 kugera kuri 7 igitsina gabo cyamaze kuboneza mu gitsina gore ngo iyo minota ibihagije. Umugabo uyimaze yasura nta kibazo, ariko kandi ngo yifuzwa na benshi ngo ko ari cyo gihe icyo gikorwa cyamara ngo ni iminota iri hagati y'7 na 13. Mu gihe umugabo amaze kwinjira hashira umunota umwe gusa cyangwa ibiri agahita asohora ngo rwose aba akabije kumara igihe kigufi cyane. Ariko nanone ngo iyo arengeje iminota 13 agakomeza kuzageza no ku minota nka 30 ngo we rwose aba yakabije cyangwa se aba yarambiranye. Ibi rero abantu babifata kimwe bitewe n'aho bakuriye, imyumvire ya sosiyete bakuriyemo. Gusa ngo ikibabaje ni uko usanga sosiyete zo muri iyi minsi zisigaye zifite imyumvire y'uko umugabo ufite igitsina kinini ukora cyane kandi agatinda ku buryo ndetse imibonano yakorwa ijoro ryose ngo ibyo bumva ari byo byiza cyane kuri ubu. Nubwo nakubwiraga ariko ko ngo igikorwa cyifuzwa cyamara iminota hagati y'7 na 10, reka nkwibutse ko ibi ari iby'ubushakashatsi bwakozwe n'abantu bakunda guhura n'abafite ibibazo byo gutera urubariro bavuzwe haruguru. N'abantu basanzwe rero bo ku giti cyabo ngo bumva ko nibura iyo umugabo amaze kugerayo ngo yakagombye kumara nibura iminota 30 atararangiza. Nk'uko umwe muri abo bashakashatsi akomeza bitangaza, Eric Coty, ngo uku kwishyiramo ko imibonano myiza ari imaze igihe kirekire cyane hahandi umugore cyangwa se n'umugabo baba bategereje ko nibura bamara iminota 30 yose bagikora imibonano cyangwa se bakaba banamara ijoro ryose, ngo kubera ko bidakunda gushoboka nibyo bituma havuka kutavuga rumwe kuri icyo gikorwa bitewe n'ibyo bintu abantu baba barishyizemo. Mu kugerageza kugarura abantu ku murongo no kubereka ukuri aho kuri kugira ngo ibyo bibazo bigabanyuke, niyo mpamvu abashakashatsi bakoze ubushakashatsi berekana rero iyi minota ishyize mu gaciro nibura iki gikorwa cyakagombye kumara. Rimwe na rimwe ngo uzasanga hari abagabo bafite ibibazo byo kutabasha gukora imibonano kandi mbere barabibashaga bitewe gusa n'uko bishyizemo ko bakagombye gukora imibonano igihe kirekire nk'abandi, ariko bakanga bakananirwa. Rya minota 30 cyangwa se rya joro ryose ntibarigereho maze bagacika intege bikabaviramo ibibazo. Niba rero nawe wajyaga uhangayikishwa n'uko umugore wawe umukore igihe gitoya ukaba ufite ubwoba ko yazajya kwipfubuza, reka nkubwire ko ibyo bitekerezo bibi ugomba kubihagarika, nawe ukiyemera nk'abandi bagabo hato bitazavaho bikuviramo uburwayi bundi bukomeye. Nawe mugore niba utishimaga kubera ko wahangayikishwaga n'uko umugabo wawe akora iminota mikeya uvuga uti 5 gusa, reka nkubwire ngo irahagije kugira ngo mwishime, icyangombwa ni ukubishyiraho umutima.